Leta y'u Rwanda yagize ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye intego y'iterambere. Kubera ubushake bwa politiki n'ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Paul Kagame, Leta yakoze byinshi mu kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye nk'inzira ihamye yo kugera ku iterambere rirambye kandi ritagira uwo risiga inyuma. Ibi bigaragarira mu ishyirwaho ry'amategeko atandukanye aho uburenganzira n'amahirwe angana abaturage bose, abagabo n'abagore, abahungu n'abakobwa. Bigaragarira kandi mu ishyirwaho rya politiki yo guteza imbere uburinganire, kongerera ubushobozi abagore no kubafasha kujya mu nzego zifata ibyemezo. Kubera izo mpamvu, u Rwanda rufatwa ku rwego mpuzamahanga nka kimwe mu bihugu byateye intambwe igaragara mu kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Ibigaragarira muri raporo mpuzamahanga zitandukanye zirimo na raporo iheruka ya World Economic Forum y'umwaka 2018 yashyize u Rwanda ku mwanya wa gatandatu ku isi mu bihugu byagabanyije ubusumbane hagati y'abagabo n'abagore ku kigero gishimishije, ndetse by'umwihariko iyi raporo yashyize u Rwanda ku mwanya wa mbere muri Afurika. N'ubu u Rwanda hari byinshi rwagezeho mu kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'abagabo n'abagore, haracyagaragara imbogamizi zituma iri hame ritagerwaho ku kigero cyifuzwa. Hari bamwe mu bagize sosiyete nyarwanda batarasobanukirwa neza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bitewe n'impamvu zirimo izishingiye ku muco, imyemerere, imyumvire n'izindi. Muri iyi filime turagaruka ku kamaro k'uburinganire n'ubwuzuzanye mu iterambere ry'umuryango n'iry'igihugu muri rusange, uruhare rwa buri wese mu kwimakaza iri hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, ndetse turanagaruka ku buhamya bw'imiryango yamaze kugera kuri byinshi ibikesha kumva no gusobanukirwa neza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ikanarishyira mu bikorwa. Genda mu cyongereza babyita ngo ni social construction, yuhereza umuntu kubera ko yavutse ari umukobwa cyangwa ari umugabo. Gender equality, noneho naho uba wamaze gusesengura ukabona yuko genda ubwayo yonyine itera ubusumbane, ukavuga uti kubera yuko society igenda yubaka icyo kintu igahereza abantu bamwe ingufu kurusha abandi, ikabahereza uburenganzira kurusha abandi, noneho bamaze gusesengura uravuga uti kugira ngo nkemure iki kibazo reka beho genda equality. Akaba ari nacyo u Rwanda rwakoze. Iyo igihugu gifite abagituye baba abagore baba abagabo bose ukabaha amahirwe yo kugira ngo bashobore gutanga umusanzu, ariko nanone ukongera ukabaha amahirwe angana yo kugira ngo bashobore kugira ubumenyi, bashobore kugira ubushobozi bwabo buturutse mu burere, bwabo buturutse mu mutungo, accessibility ku mutungo, byaba ibiturutse mu bundi buryo bwose byo twita empowerment baba bafashije abantu kugeraho. Icyo gihe nawe uba uhaye igihugu amahirwe yo kugira ngo ugire abantu benshi kandi banyuranye bashobora kugira ngo bakorere igihugu cyabo nabo bikorera ubwabo. Iri hame ry'uburinganire ryatumye n'ubukungu bwacu bwihuta kubera yuko noneho abakorani benshi kandi badakumiriwe. Murabona ukuntu ubukungu bwacu buri kwiyongera kuko abagore barakora bagacuruza bakavanwaho imisoro n'amahoro, n'abagabo bagakora bagacuruza bakavanwaho imisoro n'amahoro. Umuryango, umugabo, umugore, mu gihe bose bashobora kuba bakora ibishoboka byose kugira ngo bagire igifasha umuryango kugira ngo uzamuke. Iyo ubikoze ku rwego rw'igihugu bifasha igihugu cyane mu by'ukuri kugira ngo kizamuke. Ntabwo wavuga ngo umugabo niwe wenyine uzatunga urugo ngo bishoboke. Iyo barutunze ari babiri kandi bose bafite amahirwe angana bakanafasha n'abana babo, abakobwa, abahungu, kugira ngo bahe amahirwe angana, ibyo byose birafasha kugira ngo noneho igihugu gishobore kuba cyazamuka. Niyo mpamvu na Leta yafashe izo ngamba, cyane cyane ngira ngo babize amateka yacu nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Abadamu nibo bari benshi 52%. Icyo gihe rero biza kuvuga ngo noneho ba bandi bake cyane 48% babagabo nibo bagiye gutunga urugo, kuzamura ubukungu bw'igihugu. Ntabwo igihugu cyaba kigeze aho kigeze ubu ngubu. Urugo tuvuga ko ari kiliziya y'ibanze, ni rwo twese twubakiraho. Rwa rugo rero rw'umugabo n'umugore buzuzanya neza ni narwo rutegura ababana n'ingo z'ejo.
kuko umugabo azabyiruka umusore azabyiruka modera afite urugero afite rw'umugabo ari ibyo yabonye uko se abigenza n'umukobwa azabyiruka yashake yuba ku rugo abe umugore mu rugo nk'uko yabonye mama we abigenza kwita ku rugo rero muri uwo myumvire n'uwo murongo uko umugore ni mugenzi wawe Imana yaguhaye mureshya n'umugabo mubonamo ishusho y'Imana noneho icyo gihe bitegura n'ingo z'ejo umuryango utarimo ubumwe bw'umugabo n'umugore umuryango utarimo ubumwe bw'ababyeyi n'abana umuryango utarimo ubumwe n'abaturanyi bawo umuryango utarimo umwe mu gihugu uwo muryango uhaba muryango ubumwe is the key ibyo mvuze iyo bitabayo ingaruka ziba mbi ku buryo bidasenya umuryango gusa bidasenya n'umwana gusa bidasenya n'umugabo gusa bidasenya n'umugore gusa ahubwo bisenya igihugu kuko umuryango ni wo rufatiro ni tutagira imiryango bizatugora kubaka igihugu kizima imiryango itari ya leta ifite uruhare rukomeye mu kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye icya mbere dufite uruhare rukomeye mu guhindura imyumvire y'abanyarwanda twebwe nka rwamureke twibanda ku guhindura imyumvire y'umugabo kumva ko uburinganire bubareba kumva ko uburinganire n'ubwuzuzanye atari ikibazo cy'abagore kumva ko nabo bafite inyungu mu guteza imbere ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye akumva ko nabo niba bigiramo uruhare bazaba bateje imbere umuryango uruhare rw'urubyiruko rero ngiyewe mbona ahubwo ari nabo bagakwiye kuba aba mbere mu kugira ngo rino hame ry'uburinganire ryimakazwe kuko urebye u Rwanda umubare munini ni urubyiruko urumva ko wa mubare munini ariwe wahagurutse ugafata cya cyemezo bya bindi biri mu mpapuro bikajya mu bikorwa ikintu cyanahinduka n'umuco ikindi kandi niba tuvuga ngo u Rwanda twifuza rube rwiza urumva yuko urubyiruko ni rwo Rwanda rw'ejo nibo byagakwiye guheraho kugira ngo koko rwa Rwanda twifuza rwa rubyiruko ruzaza rusaneza kuba urubyiruko twigishwa ihamwe ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bidufasha gukura tubisobanukiwe ku buryo n'igihe tuzaba dushatse ingo zacu bitazatugora kuzanya n'abafasha bacu ibyo bigatuma buri muntu wese amenya ko afite uburenganzira amahirwe angana na mugenzi we mu kubaka igihugu cyacu njye n'umugore wanjye ntabwo tuvuga ngo ibi ni ibishinzwe umugabo ibi ni ibishinzwe umugore gusa hari uburyo tubyumvikanaho bijyanye n'ubushobozi biryamye n'ubushake ndetse n'uzi ni gukora ibintu runaka rero tubana gutyo tukakora imirimo yo mu rugo umuntu agakora iyo ashoboye n'iyo ashaka ariko tugasa naho tubyumvikanaho kugira ngo hataba akajagari cyane cyane byari ukurera abana byaba ari ukujya mu isoko nk'uko gukorana n'abakozi kubayobora ibyo bagomba gukora bijyanye no guteka n'indyo yuzuye n'isuku ibyo byose ni ibintu dufatanya kuzuzanya n'umugabo wanjye bituma ntaboneka njyenyine bituma dufatanya akazi bigatuma hatabamo no kwitotoma kuvuga ngo ngiye ndavunika cyane ndakora akazi kenshi uriya nakinamariye bikanatuma tugira umunezero hano mu rugo byadufashije ibintu byinshi ikintu cya mbere ni uko nk'abana dufite barabyishimira cyane igihe abana babonye dufatanyije akazi baranezerwa ubona bavuga dadi arimo arategura saladi mami arimo arateka abana birabashimisha cyane icyo kintu cya mbere bivuze ko kuko abana ni bo u Rwanda rw'ejo rero bisobanuye ko abana bacu mu gihe babona dufashanya akazi nabo bazakora ibimeze gutyo mu mago yabo ntarasobanukirwa ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye njyewe aha mu rugo nkimara kuzana umugore wanjye numvaga ko ari njyewe umuzanye ko agomba kuza ari nk'umugaragu
ibyo akora byose akakora ibyo mutegetse numvaga nge ndi umutegetsi we akaba ari umuja ariko nyuma maze gusobanukirwa neza n'uburinganire n'ubwuzuzanye cyari cyo narigize nya rwose turatangira dushyira hamwe niba mu kabari naragiraga mu imyenda y'ibihumbi ijana ntangira yandi twashyanaga mu kabari nashyanaga mu kabari nkamubwira dushaka ibyo tuyizigama mbere amafaranga yarayakoreraga simenye iyo gashya ariko tumareye kumva ihame ry'uburinganire n'iterambere ubu nta kibazo dushyira hamwe tugura amasambu tukagura amatungo ubu nta kibazo tumaze kugera ku rugero rushimishije twaguze umurima w'ibihumbi 300 tugura undi murima w'ibihumbi 100 none buno twaguze inyana n'ikimasa uburinganire n'ubwuzuzanye ni ingirakamaro mu iterambere ry'umuryango kuko byangirira akamaro byagejeje kuri byinshi gushyira mu bikorwa ihamwe ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ni nk'urugendo riraza rihindura bimwe abanyarwanda bari baratojwe n'umuco ariko nanone biraza bigira imibanire y'umugore n'umugabo neza igihe tukiri muri urwo rugendo ni uguhozaho kwigisha guhugura ubukangurambaga kandi cyane cyane kumva ko ubundi byoroheye uvuze uti icyo nakwifuza kugirirwa nanjye nicyo nkwiriye kugirira abandi ari nayo mpamvu nubwo tuzakomeza koko guhugura abakuru ariko twifuza cyane cyane ko twese hamwe twashyira imbaraga mu kwinjiza mu kwigisha neza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu bana bato tukajya mu masibo yacu tukigisha ibirezi imbuto tukajya muri ECDs mu bigo mbonezamikurire abo nibo bazakura babasha kuvuga bati nibyo koko ni byiza ko tugira uburenganzira bungana ni byiza ko tugira uruhare rungana ni byiza ko tugira amahirwe angana ni byiza bikababera nk'ubuzima bwabo bwa buri munsi nanone tugakomeza tukigisha n'ibindi byiciro mu mashuri arabanza yarayisumbuye urubyiruko kugira ngo rubashe kwinjiza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu buzima bwabo bibabere nk'indangagaciro Women and men are equal in terms of ability and dignity. There really isn't any argument against that. So women and men must also be equal in terms of opportunity. This is not just human rights, but also common sense. Let's be practical. We can't reach our common development goals unless every member of society is able to use his or her talents to the full. No one benefits when women are held back. We have to change mindsets, not just laws. In Rwanda, more women than ever before are serving in positions of responsibility and leadership in government and in the workplace. These role models, in turn, shape the expectations and ambitions of the next generations. We are in this together. Let us stand as partners to end gender inequality once and for all.